Niba abagamije gushyingiranwa batifuza kuzagira imibereho y'ubuhanya, kwicuza n'amaganya nyuma yo gushyingiranwa, bagomba kubyibazaho mu buryo bwimbitse mbere y'uko babana. Muraho neza, dushobora kuba dutangiriye ahantu hatari heza. Gusa aya ni amagambo atangira ku rupapuro rwa 35 mu gitabo cyitwa Urugo rwa Gikristo. Ayo magambo ari ku mugabane wa 3 w'icyo gitabo, umugabane witwa guhitamo uwo muzabana. Amagambo akurikiye aragira ati, gutera iyi ntambwe utabitekerejeho ni bumwe mu buryo bwangiriza ukuba ingirakamaro kw'abasore n'inkumi. Ubuzima buhinduka umutwaro n'umuvumo. Nyuma y'aya magambo hakurikira ahandi magambo akomeye. Ni amagambo akomeye kuko abenshi mu basore bayumva bahita bafata icyemezo cyo kwibera nka Pawulo. Ayo magambo aragira ati, nta muntu ushobora gusenya umunezero n'umumaro w'umugore no kurwaza umutima we ngo ageze ku rugero nk'urw'umugabo we. Kimwe nuko ntawe ushobora gukonjesha ibyiringiro n'ibyiyumviro by'umugabo ngo bice intege imbaraga ze kandi birimbure icyitegererezo cye cy'ahazaza nk'umugore we. Niba uri umusore cyangwa inkumi, nyuma yo kumva aya magambo ushobora kuba uhise wikangamo gake. Yego nibyo, kuko hari umugabo cyangwa umugore bumvise ibi bintu bumva bisa neza nk'uko babayeho. Gusa hari abandi bumvise ibi bumva ndi gukabya kuko bo babayeho mu munezero mwinshi. Urugo rwabo ni ijuru rito. Icyakora kugira ngo urugo rube ijuru rito, kugira ngo urugo rube rwiza, kugira ngo urugo rubemo amahoro n'umunezero, bisaba kwitwararika ku bintu byinshi. Mu buzima bw'umuntu hari igihe kigera akaba agomba gufata icyemezo gikomeye cyane kurusha ibindi byose. Si icyemezo cy'akazi, si icyemezo cy'ahazatura, ahubwo ni icyemezo cy'uwo azabana nawe ubuzima bwe bwose. Ariko ikibazo gikomeye ni iki: ese urukundo ruyobora abantu benshi rushobora kubageza ku munezero nyakuri, cyangwa se hari ubwo urukundo rushobora kuba inzira ijya mu makuba? Hari ingo nyinshi zubatswe mu byishimo bikomeye, ariko nyuma y'igihe gito ibyishimo bihinduka agahinda, urukundo ruhinduka amakimbirane, isezerano rikomeye riba umutwaro. Kuki ibi bibaho? Ese abantu bakora amakosa mu guhitamo uwo bazabana? Muri uyu mwanya tugiye kuganira ku ngingo zikomeye: uko wahitamo uwo muzabana n'amakosa akomeye abantu bakora mu kurambagiza. Ibi byose ni ibigize umugabane wa 3 w'igitabo cyitwa Urugo rwa Gikristo. Ni ku rupapuro rwa 35 kugeza ku rupapuro rwa 59, guhitamo uwo muzabana. Mu gace utuyemo, aho ujya hose cyangwa aho unyura, harimo abasore n'inkumi. Buri uko uhuye bwa mbere n'umusore cyangwa inkumi murarebana. Iyo murebanye, mu mutwe wa buri wese hazamo iki kibazo: ese uyu ni we? Hari ubwo ugira amahirwe mukavuganaho gake, nyuma yaho bikiyongera, mugatangira kuvugana buri munsi, amagambo aryoshye akiyongera, inzozi z'urukundo zigakura. Ariko hari ikibazo gikomeye mwibaza, gusa hakaba n'ubwo bamwe batakibajije: ese nimushingirwa, kubana kwanyu kuzaba umugisha cyangwa kuzaba umuvumo? Abantu benshi binjira mu rushako batekereza ko urukundo rwonyine ruhagije, bibwira ko gushingirwa ari iherezo ry'ibibazo byose. Ariko ukuri ni uku: gushingirwa bishobora kuba isoko y'umunezero ukomeye, cyangwa bikaba intandaro y'agahinda gakomeye kurusha ibindi byose mu buzima. Ellen G. White yaravuze ati, guhitamo uwo muzabana ni kimwe mu byemezo bikomeye kurusha ibindi byose umuntu afata mu buzima, kandi ntigikwiye gufatwa gihubukiwe cyangwa kiyobowe n'amarangamutima gusa. Iyo abagamije gushyingiranwa badatekereje neza mbere yo gufata icyemezo, akenshi ubuzima bwabo buhinduka umutwaro uremereye. Hari abantu benshi tubona mu nzira bagenda bafite inseko ku maso, ariko mu mitima yabo harimo intimba ikomeye. Bitewe n'amahitamo bakoze mbere yo gushyingirwa, bituma bagira agahinda mu buzima, nuko bagahora bababaye. Kandi akenshi usanga benshi bavuga bati, iyo nza kubitekerezaho mbere. Ku bagabo n'abagore benshi, intsinzi cyangwa gutsindwa mu buzima bitangira ku munsi bashingiriweho. Uyu ni umunsi wuzuye ibyishimo, indirimbo n'amasezerano, ariko nyuma y'ibirori hari inshingano zikomeye cyane. Abantu benshi babona gushyingiranwa nk'urugendo rwuzuye indabyo,
ariko ukuri ni uko mu ngo nyinshi gushyingirwa biba umutwaro uremereye. Hari imiryango ibihumbi ibana mu nzu imwe ariko imitima yabo iri kure cyane. Niyo mpamvu ari ingenzi cyane ko umuntu atekereza neza mbere yo gufata icyemezo cyo gushyingirwa. Ugushyingiranwa ni icyemezo gifite ingaruka zirenze kuri ubuzima bw'uyu munsi. Icyo cyemezo kigira ingaruka ku buzima bwawe. Ni icyemezo kigira ingaruka ku buzima bw'uwo muzashakana, kikagira ingaruka ku bana muzabyara, ndetse no ku buzima bwanyu bw'ahazaza. Niyo mpamvu umuntu utekereza neza atemera guhita afata icyemezo. Umukristo nyakuri mbere yo gushyingirwa yibaza ibibazo bikomeye. Ese Imana yemera iki cyemezo? Ese umuntu azamfasha gukunda Imana kurushaho? Ese ubuzima bwacu buzazana umugisha ku bandi? Iyo umuntu ahitamo ashingiye ku byiyumviro gusa, akenshi agwa mu makosa akomeye, kuko ibyiyumviro bishobora gushukana. Yeremiya igice cya 17 umurongo wa 9. Umutima w'umuntu urusha ibindi byose gushukana, kandi ufite indwara ntiwizere gukira. Ninde ushobora kumenya ukuri? Urukundo rushobora gutuma umuntu atabona amakosa ari imbere ye, gusa ntabwo bivuze ko umuntu agomba kubana n'uwo adakunda, kuko ibyo nabyo byaba ari ugukora icyaha. Zimwe mu mpamvu hari abantu benshi babayeho mu ngo nta mahoro bafite, ni uko bahubutse mu rukundo, ntibatekereje neza ku mico y'uwo bagiye gushakana nawe, ndetse bakuruwe n'uburanga gusa, abandi ntibitaye ku ndangagaciro z'umuntu bifuza kubana nawe. Hari igihe umuntu akunda cyane, ariko nyuma yo gushyingirwa agasanga atazi uwo bashakanye neza. Niyo mpamvu ari ingenzi cyane gusesengura neza uwo ugiye gushakana nawe. Umuntu akwiriye kwibaza ibi bibazo ati: ese uyu muntu afite umutima mwiza? Ese akunda Imana? Ese ashoboye kwitangira umuryango? Ibi bibazo ni ingenzi cyane kurusha ibindi byinshi. Mbere y'uko abantu bashyingirwa, ntibatekereza gusa ku buzima bwabo, batekereza no ku bana bazabyara. Abana benshi biga ingeso zabo mu rugo. Uburyo ababyeyi babana nibwo abana bigiraho urukundo, nibwo bigiraho kubahana, ndetse nibwo bigiraho kubabarira. Iyo urugo rwuzuye amakimbirane, abana bakura bafite imitima ikomeretse, ariko iyo urugo rwuzuyemo urukundo n'icyubahiro, abana bakura bafite amahoro. Niyo mpamvu urugo ari ishuri rikomeye kurusha ayandi yose. Ku rupapuro rwa 37 hatubwira umugore ukwiriye gushakwa. Niba uri umusore, ugomba kugenzura umukobwa ukamenya ko ibi abyujuje. Kandi nanone niba uri umukobwa, ukwiriye guhora wigengesera ukamenya ko ibi ubyujuje. Umusore nashake umugore umeze atya. Imigani igice cya 19 umurongo wa 14. Urugo n'amatungo umuntu abiragwa n'ababyeyi be, ariko umugore witonda umuhabwa n'Uwiteka. Imigani 31 umurongo wa 11. Umutima w'umugabo we uhora umwiringira. Ku murongo wa 12, ahora amugirira neza, ntabwo amugirira nabi igihe cyose akiriho. Ku murongo wa 26 kugeza 29, abumbuza akanwa ke ubwenge, kandi itegeko ry'ururimi rwe riva ku rukundo. Amenya neza imico yo mu rugo rwe, kandi ntabwo arya ibyo kurya by'ubute. Abana barahaguruka bakamwita Nyiramugisha, n'umugabo nawe aramushima ati: abagore benshi bagira neza, ariko we urabarusha bose. Imigani 18 umurongo wa 22. Ubonye bene uwo mugore aba abonye ikintu cyiza, akabagiza umugisha ahawe n'Uwiteka. Ngibi bintu rero bikwiriye kuzirikanwa. Mbese uwo ushingiranwe nawe azazana umunezero mu rugo? Mbese arazigama, cyangwa namara gushingirwa azaha ibyo yungutse byose, atanga ibyawe byose kubwo kwinezeza mu bitagira umumaro no kwikunda kubw'uburanga? Mbese ingeso ze ziratunganye muri ibyo? Hari ikintu yishingikirijeho? Ellen G. White akomeza agira ati: nzi yuko ubwenge bw'umugabo cyangwa umusore nibumara kujijishwa n'urukundo n'ibitekerezo byo gushingirwa, ibi bibazo bizamushiramo maze bise naho bitagize icyo bimaze. Ariko ibi bintu bikwiriye kuzirikanwa neza, kuko bifite icyo bizakumarira mu buzima bwawe buri imbere. Mu gihe uhitamo umugore wiga ingeso ze, mbese aho azaba umuntu wihangana kandi w'umunyamuhati,
aho ntazagirira nyoko na so ibambe rike mu gihe bazaba bakeneye umuhungu ufite imbaraga wo kubunganira? Mbese ntazaganza akamuca kuri bene wabo ari ugushaka ko akurikiza inama ze no kumukundwakaza, maze akareka se na nyina, nk'aho babonye umukobwa ubakunda ahubwo bakazimiza n'umuhungu wabo? Rero ibi byumvikane neza, umusore ushaka kurushinga akwiriye gushaka umugore ushobora kumuba hafi mu bihe byiza n'ibibi. Agomba gushaka kandi umugore ushobora kumufasha mu nshingano z'ubuzima ndetse ushobora kumwongerera imbaraga mu rugendo rwe. Umugore mwiza si uw'uburanga gusa, umugore mwiza ni umunyabwenge, ufite umutima mwiza, ukunda Imana kandi wubaha abandi. Umugore nk'uwo azana amahoro mu rugo, abana baramwubaha, umugabo we aramwiringira. Ku rupapuro rwa 38 havuga umugabo ukwiriye gushakwa. Niba uri umukobwa, mbere y'uko ushakana n'umusore, banza urebe nimba yujuje ibi bintu. Kandi niba uri umusore, ugomba kwitwararika kuri ibi bintu, ukareba ko ubyujuje kugira ngo ube amahitamo meza y'abakobwa benshi. Umugore wese mu gihe atarafatanwa n'umugabo we mu biganza, akwiriye kubaza yuko umugabo ugiye kuzafatanwa nawe mu minsi yo kubaho kwe ari mwiza. Ibimuvugwaho yakoze mu gihe cyashize ni ibiki? Icyo ni ikibazo ushobora kwibaza. Ikindi kibazo ushobora kwibaza, mbese imibereho ye irera? Mbese urukundo agaragaza rushingiye ku mico yanga umugayo, cyangwa rushingiye ku gusamara gusa? Agira imico izatuma umugore we anezerwa? Mbese umugore abasha kubonera amahoro nyamahoro n'umunezero mu rukundo amukunda? Mbese umugore azemererwa kuba umuntu witekerereza ku giti cye, cyangwa ubwenge bwe n'umutima we uhanwa bizagengwa n'umugabo we? Mbese uwo mugabo ashobora kwita ku byo umukiza ashaka, maze akaba ari byo arutisha ibindi? Mbese umubiri n'umutima, intekerezo n'imigambi bizarindwa bibonere kandi bibe byera? Ibi bibazo bifite icyo bizamara cy'ingirakamaro cyane mu byerekeye imibereho myiza y'umugore wese ugiye mu byo gushingirwa. Umugore wifuza urugo rw'amahoro n'ibyishimo, urugo rutarangwamo ubutindi n'umubabaro, abaririza mbere y'igihe ati, mbese uwo mukunzi wanjye afite nyina? Ingeso za nyina ni ingeso ki? Mbese azi inshingano amufiteho? Yitaye ku byo yifuza no kubimunezeza? Niba atumvira kandi ntiyubahe nyina, azagaragaza icyubahiro n'urukundo, ineza n'ubwuzu ku mugore we se? Igihe agahararo ko gushyingirwa kazaba gashize, azakomeza nkunde? Mbese azajya yihanganira amafuti yanjye, cyangwa se azajya mpoza ku rutoto no kumpatira ku mategeko ye? Urukundo nyakuri rutuma umuntu yirengagiza amafuti menshi. Urukundo ntirwita ku mafuti. Umwari akwiriye kwemera mugenzi we bazabana iteka, ariko akaba afite ingeso zitunganye za kigabo. Umugabo w'umunyamwete kandi wiringirwa, ukunda Imana kandi akayubaha, agomba kuba ari umugabo witandukanya, mbese umugabo utari umunyagasuzuguro, umugabo utandukanye ndetse udakunda kunebwa. Rero witandukanye n'umunyagasuzuguro, witandukanye n'umuntu ukunda kunebwa, kandi witandukanye n'umuntu ukunda gukerensa ibintu byera. Wirinde kubana n'ukunda kuvuga ibibi cyangwa uwamenyereye kunywa nubwo cyaba ari ikirahure kimwe cy'inzoga. Ntukumve inama z'umuntu udasohoza inshingano Imana yamuhaye. Ukuri gutunganye kweza imitima niko kuzagutera ubutwari bwo kureka noneho umuntu wamenyereye kwinezeza cyane ukamureka. Uwo uzi yuko adakunda Imana kandi atayubaha, ntagire icyo amenya cy'ingeso zo gukiranuka k'ukuri, uba ugomba kumureka. Iteka ryose dushobora kwihanganira intege nke z'inshuti n'ubujiji bwayo, ariko ntabwo twakwihanganira ububi bwayo. Rero n'umugore nawe akwiriye kwitonda cyane mbere yo gushaka umugabo. Urukundo nyarwo si amagambo gusa, urukundo nyarwo rugaragarira mu bikorwa. Kwihangana, kubabarira, kubaha, kwitanga. Iyo umugabo afite iyo mico,
umugore ashobora kubona amahoro mu rugo rwe. Iyo amarangamutima akomeye aje, ubwenge bushobora guhita bugabanyuka. Umuntu ashobora kutabona amakosa agaragara, ariko ikibazo ni uko byoroshye gukora ikosa mu gushyingiranwa, ariko biragoye cyane kurikosora. Iyo abantu bamaze gushyingiranwa, ubuzima bwabo burafatana. Niyo mpamvu ari byiza gutekereza neza mbere. Ku rupapuro rwa 39 hari amagambo avuga ati, ikirutaho ni ukwica amasezerano y'ubupfayongo. Hari igihe abantu bemeranya kubana badafite ubumenyi buhagije, buri umwe atazi undi ku buryo buhagije. Ariko niba umuntu abonye ko uwo bagiye gushakana atubaha Imana, cyangwa ukabona ko afite ingeso mbi, ni byiza kubitekerezaho neza mbere y'uko mubana. Kuko kurenga ku masezerano mbere y'ubukwe bishobora kuba byiza kuruta kubana ubuzima bwose ubana n'umuntu mu gahinda. Dusoza, gushyingiranwa ni umugisha ukomeye cyane, ariko bishobora no kuba umutwaro ukomeye. Niyo mpamvu ari ngombwa kudahubuka. Ni ngombwa kwitondera uwo uhitamo, ukagisha inama ndetse ukanasenga Imana. Urukundo nyakuri si amarangamutima gusa, ahubwo urukundo nyakuri ni icyemezo, ubwitange, kandi urukundo nyakuri ruyoborwa n'Imana. Iyo abantu bubatse urugo rwabo ku mahame y'Imana, urugo rushobora kuba isoko y'umunezero, rushobora kuba ahantu h'amahoro, rushobora kuba ahantu h'umugisha ku bandi. Ariko iyo amahame y'Imana yirengagijwe, ingo nyinshi zihinduka ahantu h'amakimbirane n'agahinda. Niyo mpamvu ikibazo gikomeye buri muntu akwiriye kwibaza ari iki: ese uwo ugiye guhitamo azagufasha kugera mu ijuru, cyangwa azagukura mu nzira igana ku Mana? Nimureke intambwe yose yerekeza ku masezerano yo gushyingirwa iteranwe ubupfura, ubugwaneza, gukiranuka n'umugambi wo gushishikarira kunezeza Imana no kuyubaha. Gushyingirwa bihinduka ubugingo bwombi, ubwo muri iyi si ndetse no mu isi izaza. Umukristo nyakuri nta migambi ashobora kugira mu gihe iyo migambi